Umutekano wari wakajijwe mu gihe uyu muhesha w'inkiko yavugaga ko arimo gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko ngo kubere ko uyu mutungo wa Kabera Petronile wamaze gutezwa cyamunara ibyo bamwe mu bakorera muri aya magaraje mu gatata hazwi nko mu rutoki bo mu matamatama bavugaga bati abacuruzi ni baba bahombye babarishyuye urumva niba arishyuye umuntu bakazaga gusohora mu nzu batagusubije amafaranga yawe nabyiza amakarengane ku mucuruzi hanyuma kuwaguze n'uwaterejwe cyamunara aho ntago twagiye ikintu tuvugaho bitewe nuko ashobora kuzama karengane kuko uyu ntago bibigize batemera hano impapuro zigaragaza yuko bateze icyo cyamunara ikintu cyo numvishe wa nyirinzu hano aravuga ko nta kashi muruza bamuhaye ko baje kumusobanurira abapangayi batamuhaye kashi muruza ntago tubyishimiye kuko babaje cyangwa ngo iki cyamuruza barakibura bari baje guteza cyamunara bivuze ngo nta karengane ni igikorwa cyakozwe Kabera Petronile nka nyiri umutungo ndetse na bamwe mu bana be bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano bafungiwe kuri sitasiyo ya polisi ya Gatsata ngo bitewe n'uko batahwemye kugaragaza ko ibyo barimo gukorerwa ari akarengane Uwunganira uyu muryango yagaragaje inyandiko zitesha agaciro kashe muruza uyu muhesha w'inkiko yacingiye aza gufatira iyi mitungo ya Petronile ari nabyo abo mu muryango bavuga ko uyu muhesha w'inkiko ikirimo kumutuma akora ibi ngahanini ari ruswa ibiri inyuma ngo dore ko umutungo waburanwe uherereye mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo hakaba hibazwa impamvu haza gutezwa imitungo iherereye mu murenge wa Gatsata icyo bashingiyeho bikabayobera ikindi bagaragaza nk'imbogamizi ni uko uyu muhesha w'inkiko ngo yaje kubasohora muri iyi mitungo mu gihe nta kashe muruza yari afite ibintu byabereye Jabana mu mudugudu ihuriro byageze muri mpaka bavungo bagurishe mpaka bavugute hejuru ya miliyoni imwe uteze inzu ya miliyoni 200 wayihaye n'agaciro ka miliyoni 40 gute nta muntu udukura abatwije afande dore ngibira ari gusohora ibintu byacu tudahari natweka ikashe impuruza nayo ntayafite nta kashe impuruza afite urubanza ruracyaburanwa twarajuriye natwereke kashe impuruza turasaba kurenganurwa turasaba perezida wa repubulika n'izindi nzego zibishoboye ko zadutabara ibi bintu birimo imbaraga za ruswa harimo amafaranga ateye ubwoba icyo dusaba dusaba kurenganurwa nk'abanyarwanda mukatuba hafi kuko twe byamaze kuturenga musaza wanjye bamaze kumufunga kubera toroma yo kwatakira ibi n'abandi basigaye sinzi uko bameze ku ruhande rw'uyu muhesha w'inkiko avuga icyemezo arimo gushingiraho ashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko naho ibyakashe mpuruza nawe ahakana ko ntayo yazanye ngo kuko uwo baburanye yakagombye kuba yifite ubwe nitwa Sande Andre urubanza rwabaye hagati y'umuntu witwa Buhungu Abeli na Kabera Petronile noneho Kabera aratsindwa bamutegeka kwishyura amafaranga ayo mafaranga bamutegetse kwishyura ntabwo yatanze nk'uko itegeko ribiteganya iyo atatanze ku neza hashakwa imitungo ye igatezwa cyamunara kugira ngo havemo ubwo bwishyu ndetse n'ikiguzi cy'imirimo yakozwe yose ni muri urwo rwego twashakishije umutungo dusanga ni wa Kabera uratezwa maze gutezwa ugurwa na Musabe Jean nyuma yuko Musabe Jean awuguze Kabera yatanze ibindi birego bitandukanye ashaka gutesha cyamunara agaciro no kuyihagarikisha ariko zose izo manza arazitsindwa oya manza rwanzi uyu si umwanya wo kuyerekwa twarayaberetse kandi izi manza bazibayemo ababuranye buriya imanza umuntu akenera amarangiza rubanza ni imanza utabayemo umuburanyi abajijwe ku kijyanye no kuba hagaragajwe inyandiko y'urukiko iteje akashe muruza yashingiyeho aza gusohora bakoreraga muri iyi miryango
muri aya mazu ya Petronila umva igisubizo yatanze. Ni ukuvuga hano aba bantu barimo uyu muntu arimo akurwa muri iyi nzu hashingiwe ku kuba yaratejwe cyamunara, kandi iyo cyamunara yatejwe nta rubanza rwigeze ruyikuraho. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na perezida w'urugaga rw'abahesha b'inkiko b'umwuga kugira ngo tumubaze nimba ibyakozwe n'uyu muhesha w'inkiko ari itegeko ribimwemerera cyangwa se impamvu hakozwe ibi mu gihe hari urwandiko rw'urukiko rutesha agaciro kashe muruza uyu muhesha w'inkiko yashingiyeho, ariko ntitwigeze tubasha kumubona, bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza. Iyi nkuru tuzayigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Iri soko rya nkandagiro riherereye mu nkengero z'umujyi wa Musanze mu kagari ka Cyabararika mu murenge wa Muhoza wa karere ka Musanze. Abaturage baricururizamo bamwe bahoza ari abazunguzayi baravuga ko umukozi wa karere ka Musanze ushinzwe iterambere ry'ubucuruzi yabashishikarije kubaka no gutunganya amasete bacururizaho muri iri soko, none ngo kuri ubu batunguwe no kubona ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bubategeka guhita basenya ayo maseta, ibintu aba baturage bavuga ko byabateje ibihombo bikomeye. Hari inama zagiye ziba inteko z'abaturage badukangurira kujya mu isoko tukava mu muhanda, bavuga yuko isoko bariduhaye yemwe tubanza kujyana impungenge z'imisoro yuko nayo tuzabona. Bigeze aho hari umuyobozi w'akarere yari ari kuvugana na perezida w'ukuri isoko. Twabaga mu muhanda, ubuyobozi buraza butusaba kuva mu muhanda batwereka aho twinjira, bategeka kubaka, turubaka, tugura ibikoresho, tujya mu bibina, turaguza amafaranga, turangije kuyamenamo baradusohoye. Abatanze itegeko ryo kubaka harimo w'akarere, perezida yamusobanuraga n'amazina ye, arahari arazwi. Tumaze amezi abiri dukoreramo hano, bageraga aha barabizi neza ko twakoreragamo hano, ariko dutungurwa no kutubwira ngo nidusenye. Dutakarije amafaranga menshi, none niba umuntu yari ateganyije kuvuga ngo reka yizamure yikure mu bukene, batwirukankaho mu muhanda ngo ntibashaka ko tuzunguza. None niba umuntu agiye muri keya akaka amafaranga kugira ngo arebe uko yakwizamura, nibyo twubatse tubitakarijeho amafaranga dukuye muri keya, tukaba tugiye gushwana n'abagabo badusenyesheje nta handi hantu turi bwerekere. Hano nari maze kuhashyira amafaranga menshi agera nko ku 180,000, kandi ayo nari nayatse mu kiminda hano mutuye muri turiya dusinda murasa, ngira ngo nanjye ndebe ko nizamura. Twebwe baduhatiye kuza hano mu isoko turaza badutegeka kubaka, turubaka turarangiza, reba tumaze amezi abiri arashize turi muri risoko. Ibi byatumye tuvugana na Jean Damascene Yamuremye, umukozi w'akarere ka Musanze ushinzwe iterambere ry'ubucuruzi, ari nawe abo baturage batunga agatoki ko yabashishikarije kubaka no gutunganya amaseta bacururizagaho, maze uyu muyobozi ahakana ibivugwa n'aba baturage. Aho ngaho kuhagera nahageze rwose mvugana na komite na ngari gusa, nta bandi bana abaturage nigeze mvugana nabo, nta n'icyo nakotoriza, nta n'iki ndeba. Njyewe niyo ndi ibyo nshinzwe n'iterambere, y'isoko ryuzuye kirama abantu y'agaciro kuzuye kirama abantu kurotoriza cyo kuvuga ngo ibikorwa remezo biruzuye bishyiriremo ababikoresha. Ntabwo rero navuga ngo inzu ubakama iyindi. Aba baturage baravuga ko ibi bihombo bahuye nabyo babitewe n'ubuyobozi, bagasaba ko abatumye bahura n'ibyo bihombo bakurikiranwa, hanyuma abaturage bakaba basubizwa ibyabo bahombye. Bifuza ko rero ubuyobozi bwaturenganura bukaduha agaciro k'ibyo twatakaje hano ngaho. Abantu benshi twe twaraguje amafaranga, nkanje ni nabo bakishije inzu nago 180,000 bya banki, bagombye kuduha agaciro kabyo muri make. Icyo twasabaga inzego z'ubuyobozi, hari abaduhaye uburenganzira bwo kujya mu isoko, barabizi neza ko twari turimo ko twubatse bari kureba ko twakoreragamo. Icyo twabasaba rero ni uko baduha indishyi z'ibyo duhombye, kandi byaragiyemo bari kureba ari nabo badushishikarije kujyamo. Zikurikirana abo bantu zibikorana ubushishozi, kuko bamwe bavuga ko batabizi bari kwigiza nkana. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe iterambere ry'ubukungu Andrew Rucyahanampuhwe yavuze ko ubusanzwe aha hantu abaturage bakoreraga hagenewe isoko ry'amatungo gusa, bityo rero ngo ibyo abo baturage bari barahubatse babyubatse mu buryo butemewe.
cyakora ngo ubuyobozi bugiye kubafasha gushaka ahandi bakorera kandi ko iki kibazo bugiye kugisesengura kugira ngo burebe niba hari umuyobozi waba warafashe icyemezo ku giti cye agategeka abaturage gukora ibintu bitemewe byatuma bahura n'ibihombo. Icya mbere ni uko nabizeza yuko tuzakomeza gufatanya nabo kugira ngo babone ahantu bakorera ariko mu buryo bufite gahunda. Icya mbere tuzakomeza, icya kabiri tuzakomeza gufatanya nabo kugira ngo bakomeze kwitera imbere tubahuza n'abafatanyabikorwa batandukanye babafasha. Nakubwira yuko ubuyobozi bw'akarere burimo kubikurikirana n'izindi nzego kugira ngo ducukumbure umukozi waba warabaye responsible gufata uwo mwanzuro n'impamvu yaba yarawufashe wenyine atagishije inama inzego z'umurenge n'ubw'akarere, kandi nitubimenya azakurikirana mu buryo buteguye n'amategeko. Nyuma yo gutegekwa gusenya amaseta bari barubatse muri isoko rya Nkandagiro ryo mu kagari ka Cyabararika mu murenge wa Muhoza wa karere ka Musanze, bamwe mu baturage bacururizaga muri isoko babuze iyo berekera bahitamo gucururiza ku mihanda kubera amabura kindi. Gasto Nirembere, BTN TV. Aha ni mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mukindo, ni ku mbibe z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi b'i Burundi. Ni mu mudugudu wa Mihigo, niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo mbere bari babayeho ubuzima butaboroheye, ubuzima bwa gikene cyane kubera kubura ababitaho bagakomeza kudindira mu bikorwa by'iterambere. Ngaho wasangaga muri aka gace kubona ibikorwa remezo byazamura umuturage mu iterambere byabaga imbarwa. Kuri ariko ngo baje kubona umufatanyabikorwa wa Croix Rouge y'u Rwanda waje kwabumbira mu matsinda maze ngo bakomeza gukataza biteza imbere mu bikorwa by'iterambere. Biyadufashije gahera ku matungo bagiye bageza bande kuri waruje nkanjye bampaye itungo ry'ingurube. Ubu rero ibyo nibyo byiza mbona bya mbere byatugiriye akamaro, bifite akamaro. Yego. Ikindi cya kabiri ni uko yagiye itwere kuko tugomba kuba twakwifata mu byerekeranye n'imibanire, imituranire, bibimba imigozi. Nubwo abenshi tutabifite ariko icyo kibazo yagishishikariza kukiduha, ubu tubirimo kugira tubifata muri rusange. Igihembwe cy'ubuhinzi nta kintu tuzacyura ko twarahinze umuceri umaze kuba mwiza, uruzi rwarahinduka n'uburengaho abaturage rwose nta kintu bakuyemo. Avuga ko ngo kuva kwa Roje y'u Rwanda yagera muri aka gace, aba baturage ngo imaze kubashyira mu matsinda yaje kuba amatungo magufi harimo ingurube, bamwe bahabwa n'inka, bubakirwa n'ibiraro. Ibyakomeje kugenda bifasha aba baturage mu gukomeza kwiteza imbere bikura mu bukene. Banavuga ko ngo kugira ngo ibi byose bigerweho biterwa n'imiburire myiza iri mu gihugu cy'u Rwanda, aho usanga ngo umukene utishoboye igihugu gikomeje kumwitaho kikamuha ibimuzamura nawe mu bikorwa by'iterambere. Ibyo bashimira cyane nyako ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ukomeje kwita ku baturage, abohereza abaterankunga nk'aba bo muri Croix Rouge y'u Rwanda bakomeje kwita ku mibereho yabo ya buri munsi. Inka narayizanye ndayibangurira, maze kuyibangurira byara, ubu ngubu inka yarabyaye, ubu ngubu mu gitondo ndakuramo amata nkagurisha, nkabona n'amata abana banywa nimugoroba. Mbega hari ibibazo byinshi yankemuriye mu rugo, ubu ko nari meze mbere siko nkimeze. Nikezeho umusaruro, ndumva ashaka kubibonaho umusaruro ikazanzamura, ikazamura n'umuryango wanjye ndetse n'abavandimwe abaturage. Kuri uwo muhanda nta rezo ihari pe, urimuka ukajya nk'ahantu hateze, hariya muri Congo hari ahantu umuntu ahagarara. Ariko rimwe na rimwe ahangaha hari igihe zihaza nko mu ijoro no ku manywa ukavugana n'uwo muhamagaye. Ibijyanye rero n'iyo netiwake ni ukuvuga ngo ina ntabwo twumva radiyo na televiziyo nyarwanda ntabwo tujya tubona, tumeze nk'abarundi kuko iyi minara yo hakurya i Burundi niyo idufata hano noneho ugasanga niyo yiganje. Umuyobozi ushinzwe itumanaho no gutsura umubano muri Croix Rouge y'u Rwanda, Simpakura Emmanuel Mazimpaka, avuga imwe mu mishinga Croix Rouge y'u Rwanda yafashije aba baturage batuye muri uyu murenge wa Mukindo. Ndetse kuri uyu munsi abaturage bagera kuri 7 baje kugabirwa inka na Croix Rouge y'u Rwanda, nyuma y'izindi zigera kuri 16 zari zaratanzwe. Twasuye ibikorwa Croix Rouge y'u Rwanda yagezeho mu murenge wa Mukindo, aho twita agasozi ndatwa ko muri Mukindo. Twasuye ibikorwa Croix Rouge yahakoreye, aha twavuga nk'amatungo yatanzwe,
twatanze inka 16 ariko nkuko mwabibonye hari indwi kandi zituwe hatanzwe ingurube 162 hatangwa ihene 42 ariko no muri zo ngurube zatanzwe hamaze kuziturwa 90 umaze uyu mwaka wa gatatu utangiye ngo ndavuga uriya mushinga ukorera muri uriya murenge wa Mukindo ubu rero turi mu mwaka wa nyuma w'umushinga kuko uriya muyoboro w'amazi twababwiraga ufite uzaba ufite kilometero zigera kuri 16 uratangira kubakwa mu kwezi gutaha Jean Paul Habineza ni umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere yasabye abaturage gukomeza gufata neza ibyo bahawe na Croix Rouge y'u Rwanda ndetse anagaragaza uruhare Croix Rouge y'u Rwanda igirana n'ubuzi bw'aka karere ka Gisagara babafasha mu bikorwa bitandukanye reka ntangire mbanza gushimira Croix Rouge y'u Rwanda ubufatanye tugirana muri aka karere ka Gisagara niba tuvuga ko nka karere ka Gisagara twiyemeje kuba urugero rw'ibishoboka ni urugero rw'ibishoboka mu bintu byose mu mibanire n'abafatanyabikorwa ndetse no guteza imbere imibereho myiza n'ubukungu bw'abaturage ni muri uwo murongo natwe turimo tugenderamo tubwira abaturage ngo iyo uhawe amahirwe amahirwe aza rimwe mu buzima rero bakwiye gusigasira ibyo bahawe haba ari amazu haba ari inka bakabigira ibyabo bakabyitaho kugira ngo ejejo bundi bibageze ku iterambere rirambye abaturage batuye muri uyu murenge wa Mukindo bashimira byimazeyo ku Croix Rouge y'u Rwanda yabazamuye mu bikorwa by'iterambere benshi mu baturage batuye muri aka gace bahawe amatungo magufi abandi bahabwa inka ndetse banubakirwa ibiraro abandi bahabwa ibiti by'imbuto byo gutera mu mirima yabo kuri ubu ubukungu bukomeje kuzamuka muri aka gace kubera iterambere bagejejweho na Croix Rouge y'u Rwanda Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson ahandi mu mudugudu wa Mihigo ni kumbebe z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cy'i Burundi ndi mu murenge wa Mukindo mu karere ka Gisagara ndi mu ntara y'Amajyepfo